Inteko ishinga amategeko umutwe wa Sena ivuga ko ifite inshingano yo gusobanura no kumenyekanisha amahame remezo akubiye mu ngingo ya 10 y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda, kuko ngo ari ingingo ikubiyemo ibitekerezo by'ingenzi ubuzima bw'u Rwanda na politike rugenderaho byubakiyeho. Ubu Sena iri gusobanurira aya mahame abanyeshuri biga mu mashuri makuru na kaminuza nk'icyiciro cy'abanyarwanda ngo bagomba kumenya bihagije ubuzima bw'igihugu. Imwe mu nshingano y'ibanze ya Sena ni ukugenzura iyubahirizwa ry'amahame remezo avugwa mu ngingo ya 10. Ni ukuvuga ngo ejo hazaza h'u Rwanda n'ahandi, n'ahaba abana rero kubategura nk'abanyarwanda bujuje imyumvire n'imyitwarire n'imitekerereze ibereye u Rwanda, nuko bagomba kuba bazi ubuzima bw'igihugu. Iyi rero amahame remezo akaba ari ay'ingenzi kumenya. Ubusanzwe ingingo ya 10 y'itegeko nshinga igizwe n'amahame 6 arimo ihame ryo gukumira no guhana icyaha cya jenoside, iryo kurandura burundu ivangura n'amacakubiri hashyirwa imbere ubumwe bw'abanyarwanda, ihame ryo gusaranganya ubutegetsi nta bwikanyize, hubakwa leta igendera ku mategeko n'ubutegetsi bwa demokarasi ishingiye ku bitekerezo bya politike binyuranye, iryo kubaka leta iharanira imibereho myiza y'abaturage no gushyiraho uburyo bukwiye kugira ngo bagire amahirwe angana mu mibereho yabo, n'ihame ryo gushaka buri gihe umuti w'ibibazo binyuze mu nzira y'ibiganiro n'ubwumvikane busesuye. Bamwe mu banyeshuri ba kaminuza ya INILAC ishami rya Rwamagana bemeza ko kubasobanurira aya mahame byabunguye ubumenyi ku mitegekere y'igihugu cyabo n'uruhare bafite mu kukirinda amacakubiri. Kuba nagize ubumenyi ku gihugu cyanjye kuko nanjye ndi urubyiruko, ntago namenya wenda mu gihe gitaha nanjye nzaba Sena, ariko nzaba umusenateri aho nkazajyamo nicyo Sena ikora. Sena yacu twamaze kumenya ko itagiseswa, batubwira impamvu idaseswa. Ikintu kiruta ibindi nungutse, ntabwo narinzi gutandukanya abasena n'abadepite, ntabyo narinzi. Ikindi twamenye, twaje kumenya ko perezida ishyaka avamo ministre w'intebe atari ryo aba nawe aturukamo. Ibyo bintu byamfashije kandi bituma mbasha kwagura ibitekerezo byanjye no kumenya uko amategeko y'iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ateye kandi akora. Ni ukwirinda ingengabitekerezo ya jenoside, kandi natwe nk'abanyeshuri bize by'akarusho bize bakaminuza, nuko tugiye kugerageza kujya ku mbuga twemeza ko jenoside yabaye mu gihugu cy'u Rwanda, kandi tunagaragaza tuneyama abashaka gupfobya jenoside yakorewe abatutsi. Naho ubuyobozi bwa kaminuza ya INILAC bwizeza ko buzategurira abanyeshuri ingendo shuri hagamijwe kurushaho kubungura ubumenyi mu by'amategeko n'imitegekere y'igihugu, kuko ngo bakibifiteho icyuho mu bumenyi. Bakeneye byinshi, ubonye yuko banagiye babazaga bona bafite amatsiko, bafite inyota yo kumenya byinshi, bityo rero barasobanukiwe, ariko tuzagerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo ibiganiro nk'ibi ndetse n'urwo rugendo shuri kugira ngo bamenye aho amategeko akorerwa n'aho yigirwa, kugira ngo babimenye birusheho. Ibi natwe ubwacu biradufasha mu kugira ngo urubyiruko rumenye uruhare rwarwo mu kubaka igihugu, rumenye uburenganzira bwabo, ndetse banamenye n'icyo bategerejweho kugira ngo bafatanye n'abandi banyarwanda kubaka igihugu. Kaminuza ya INILAC kandi navuga ko izakomeza gutegurira abanyeshuri ibiganiro bigamije kurushaho kubumvisha uburenganzira bwabo n'uruhare bategerejweho mu gufatanya n'abandi banyarwanda kwiyubakira igihugu, nk'imwe mu ntego za INILAC yo gushyigikira iterambere ry'igihugu binyuze mu burezi.